Yeah. Okay, reka muhamagare. Allo? Oui. Meze sawa, bro? Meze wowe? Ah, uravuga mushiki wanjye uriya Nyiragicari. Kandi ubwo wasanga mwaravuganye inkwano. Baguciye angahe? Kare kare kare, barakubeshya. Nose icya mbere, nta kubura mu nzu, nta vomba, ntazi gufura, nta kintu na kimwe azi. Inkwano miliyoni 2 z'iki? Ahubwo mva nkubwire wowe, bro, wowe uzaze mu rugo, nyine wowe uzaze mu rugo, ubereke ko wowe uzaze uri sérieux, ubereke ko ushaka umugeni, babwire uti: "Jyewe umukobwa wanyu naramukunze, none ndashaka umugeni." Bro, bazabona ko bakuriye ishyano. None ngo uzajya gutanga amafaranga, ahubwo bazaguha n'andi nutareba neza. Kare kare, ahubwo wowe uzangurire ibibyeri nisomere, ibi petit Skol yo. Yego, bro, ndagasha. Ahubwo se uri hese nze kukureba none? Nonaha ubu ni sangahera? Reka ndebe. Ya, ndabona ni saa 2, man, ni saa 2. N'ibi bintu bya lockdown, saa 2, saa 2 ndabona zibura 10. Ya, reka nzi twisomere ibi byeri. Naho ubundi uriya mushiki wanjye, reka reka. Ahubwo se ajya gusura, man? Yumva jama, nta nubwo wamujyanye geto ngo umuture ibihudu, man. Ya, nta kigenda cyawe kabisa. Gusa reka nze tugasome, bro, reka nze. Sawa, turi kumwe, bro.